Uwimana Jacqueline kuza muri aya mahugurwa hari ikintu nahigi nge nari umushomeri nari ndangije uyu mwaka nkicara nkibaza ukuntu nabaho ntegeye ku babyeyi singira ikintu nakora nanjye ngo niyunguru wajye mushinga ariko muri aya mahugurwa nkwemwe ibintu byinshi cyane nzajya mu rugo mfite ikintu nanjye naheraho nzorora inkoko ntegure n'indi mishinga ku ruhande ku buryo nzajya ninjiza ntago nkeneye ibihombo kubera ko muri aya mahugurwa nkuyemo ibintu byinshi cyane byangirira umumaro nkabwira n'abandi bantu turi kumwe b'abashomeri nabo bakajya baza tugafatikanya muri uwo mushinga tugiye gutangira murakoze nshimiye abadutekerejeho kugira ngo dutegure aya mahugurwa.